bamaze gukomereka buriya uzi ko buriya hari n'abantu bajya batandukana divorce ariko bagakunda keya ni nziza cyane cyane kwiga ku rukundo kubera ko navuze gukunda cyane ariko kandi keya mu mafamiye se mu ngo zitisa cyane baza bita keya ni ngombwa gusa ubona ngo ubwo bwarutanze hari umudamu udashobora no kwemera ko baserebetinga aniveriseri y'amavuko cyane ngo akamata kuko nta n'umuntu utagukunda ni ukuvuga ngo umugabo agomba kumenya ikiza gishimisha umugore gupfa kwa fiyansaye si gusa ariko kandi birasaba rero nk'uko narimvuze urubyiruko kugerageza kumenya fiyanse ni nde umugabo ni nde ntibahuze ibintu umuntu mwakundanye ariko si umugabo wawe ni fiyanse ntaharya kugira igihe aba umugabo ariko none ni fiyanse ni ukuvuga ngo igihe akiri fiyanse hari ibyo yemerewe bike mu buzima bwawe just n'ibiganiro mu guhana inama guhana imirongo migari y'umuzima ariko aracyari kure muri abantu bacyari umuryango wawe baracyari mu wiwe icyo gihe rero birakorohera iyo ubonye ibitagenda byinshi kuri ibi ukaba wahitamo kubihagarika. Turabasuje mwese aho muherereye inshuti za Ramatiri Show. Niba utarakora subscribe, kora subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bizajye bikugereraho ku gihe. Turi kumwe n'umutumirwa, mbere yuko dutangiye ikiganiro reka baza dusengere narangiza tubwire ku batamuzi kugira ngo barusheho kukumenya. Dusenge Mwami Imana duciye bugufi cyane imbere yawe dushima ineza yawe tukwereka umunsi ku munsi turashima umunsi twatwaye igitondo cyiza cy'umunezero n'ibyishimo n'impuhwe dufite umutima kubera umusaraba wa Kristo Yesu ikiganiro tugiye kujyamo turagutumiye ngo udufashe utange ubwenge kugira ngo icyo tuvuga cyose kibere cyubake imitima y'abantu ikomeze inzira zabo kibere ku mucyo w'ejo hazaza ubuzima bwa minsi yose ushima ku Imana tumeze nka Yesu amen. Nitwa Musore Yusa nsengera kuri Gospel Assembly Church Kimironko hanyuma ndi n'umunyamasengesho terima Imana turakuze gukoresha yitwa Bayungu niho cyane muri byo sinenge kumva kubarizwamo cyane abantu benshi tanze rubatse mfite umudamu n'abantu batandatu abahungu batatu n'abakobwa batatu wakijijwe ryari wowe igihe wakijijwe ryari ndetse bigenze bite njyewe navutse mu muryango wa pasitori ababyeyi banje ni umusaza ariko ari umupasitori kurira mu itorero ariko mu by'ukuri sinarengejejwe nabyutse mba korari se mba na kondikitero uzi kwitabadirira ubu nyine ariko umutima wanjye nta mana yabagamo bizagura igihe ndakurangwa mu rugo njya mu irindi mirimo nakoraga noneho nsa n'uvuye mu itorero by'abantu bita kubandagwa ariko kandi nshobora kubita ngo naraguye ariko kandi n'ubundi sinari mpagaze hanyuma mu mwaka w'ibihumbi 1998 nibwo nakijijwe ubwo butumwa bushatse imana fatise inzira y'umuco kuba mu nzira y'imana ubuzima bwose 1998 mu kwezi kwa munani bigenze nakijijwe mu bibazo abantu bazi amateka ibibazo mu Rwanda bagize Kinshasa turafungwa turabibazo nicyo gihe nakijijwe nakijijwe muri ubwo buzima bwo gufungwa umutima wanjye urashaka imana kugira ngo nsubize bya bibazo naranabishubije nibyo ariko kandi ubuzima bwa Kristo burakomeza ugasanga harimo n'ibindi byinshi byiza byangiriye cyane kubera icyo
kandi baba naramaze kwita ku bana nako umutima wanje ukabukeneye
ufite ga ufite icumu ukundi bigeze ukuntu wakunze amafaranga none wayabo wakunze ikigali none wahageze wakunze amerika none wayigeze umugabo ari hehe ugomba gukunda umugore ari hehe ugomba gukunda nivuga ngo icyo kintu ni ikintu gikomeye cyane kirimo gituma ingo za none zitabaho mu byishimo kuko ushobora no kudatandukana nawe ari ukabaho utishimye kandi ugira ngo definisiyo y'urugo ni ibyishimo by'abantu icyo ni cyo kintu gikomeye nagira inama shaka umuntu abe numara kumukunda ubone kureba ese nubwo nakunze uriya muntu birashoboka ko twabana nabyo birashoboka ntabwo n'umuntu ukunda ari muntu urebe ibishoboka ntihabe nk'ibibona bitazashoboka wongoreka ariko ubuze kugira ngo ugakunda n'undi ariko priorite ntibe amafaranga priorite ntibe igihugu priorite ntibe umunsi priorite ntibe famiye ngo uriya mwana agomba kuvuka mu muryango umeze gutya ngo uriya famiye ngo ngo ninyishakamo ninyikura mu mugore cyangwa ninyikura mu mugabo ngo hari ubundi bwo ubuzima nzaba ngezemo urugo ntirurebe ibyo urugo ni urw'abantu babiri kandi rushinzwe ku rukundo buriya aho kubana n'umuntu udakunda kubera ko afite ubushobozi wo kumva umuntu nuko adashaka ubushobozi ubushobozi bwashaka wo kumva umuntu mubana Nyagatare mugapanga gahunda zo kuzimukira Kigali nimba ari ukunda gutura ushobora gukunda umuntu umuturage mu Rwanda mukabikorera mukabigeraho muturanye mukibuka i Burayi ni mukunda i Burayi ariko hakabanza gukunda aho kugira ngo habanze icyo koko iyo ugeze ku bushobozi urukundo ni wo rushaka ni ikintu kiba mu muntu ni wo rushaka waramaze kubana n'umuntu ngo kubera ko twabanye nawe hanyuma nari nkeneye ko tubana nyine kubera ubushobozi afite ubushobozi nawe ngo reka nshake ibyo mukunda ubyihingemo icyo gihe uzavuka bana n'umuntu ukunda ushaka ubushobozi bana n'umuntu ukunda mupange gutura mu byo ushaka gutura bana n'umuntu ukunda upange kuba mu byo ushaka kuba ariko harabanza gukunda yose kuri icyo gihe yose uko ugira ikigwefe wanze umukino kugira ngo ikibazo cyane cyumvikane wenda niba nkunda kujya Amerika abona umukobwa uwo ari we wese kubera ko ari Amerika sinamukunda wenda ntabwo bemera ko mbikunda ntibakoze cyane ntiwamukunda kubera icyo abakobwa benshi bari Amerika hari uwo bakunda sinzi ko nsubije abakobwa benshi bari Amerika hari uwo bakunda ariko abakobwa benshi bari Amerika ntibakunda isi imbere yawe utekereza kujya gushaka umunyamerika wabona ukunda ukabireka kandi wabona ukunda wamukunze ukamushaka kubera ko yawe sinzi ko nsubije urukundo ntabwo rujya rushira uvuze ko cyane atadushyira ko ndacyari kuri cyo yego ari gusobanura ni ukuvuga ngo njyewe ndumva bitoro ubuzima nakuriyemo ni kuri icyo twari turimo wenda nakuriye mu buzima bw'igikene cyane ndavuga ati sinzashaka kuva wowe umukene noneho ntakuramo n'icyo kintu reka tukomeze tukoreshe iyo Amerika ariyo twakoze avuga ati sinzashaka umusore wa hano muri Afurika nzashaka uwo muri Amerika kuko ni wateye imbere uwo mbonye uwo ari wo wese wari Amerika rero kubera ko afite cya kintu nkunda cyane sinakimukundira buriya umuntu ashobora kuvuga ngo njyewe ni umunyarwanda cyangwa ni umunyarwandakazi sinashaka umuzungu umuntu akavuga ati njyewe ndashaka umuzungu njyewe ndashaka umuzungu ariko muri ba bazungu shaka ukunda kuko ni gusa kubera ko aje ari umuzungu cyangwa ngo uje nko kubera ko haje ari umuhungu aje ari umuhungu wize ngo njyewe ndashaka ikintu nashaka abahungu bize ni ibihumbi kundana na wa muhungu wize kunga umwe uje ibyo ukunda ariko kandi ntumushakire cya kindi washakaga gusa bishingiye ku rukundo uvuge ngo njyewe nzashaka Burayi birashoboka setingi ndabyo ndaza kubivugaho neza uvuge ati njyewe nzashaka Burayi cyangwa nzashaka muri Amerika
muri aba ngo muri Amerika ushaka kugunda bazaza uyu mutashaka ashaka kintu aza gicirizira kwa uzuba muri rwabuzwa gutuma ubura nabantu ukamenyana icyo gihe rero ugomba gushaka baba ngo Amerika rwashaka kugunda ariko cyane n'ibyo ngo ncyacyaka hari igihe bitinda kugegwa hari igihe bitinda kubaho nabyo sinzi impamvu urubyiruko rwana ngo utamenya gukoresheje ibintu byo gushaka no gushaka byo igikundiro cy'uwo muzabana ntabwo wagomba ngo kigira igihe runaka icyo nacyo ugomba kwikoresha neza hari igihe ushobora gutekereza ibintu ngo ariko ntibigukundire menya ko bitanguze mu gihe uhindure paji uhindure ibitekerezo uvuge ngo ahantu ni hashyize imbaraga cyane ko ndagukunda ngo ntahatayakunda nta muntu umwe n'umuntu w'umunyamerika twunze kandi sinumva kugira ngo umuntu ndakunze kubera ko kubigira ingaruka abivuze kare icyo gihe rero unose gutekereza ikindi kintu ibiko bitakunze ngori ngo imyaka kiranjyana cyangwa opportunity amahirwe nari mfite karagenda yoyoka ugomba guhindura imitekerereze none ubu ngakorwana n'icyo sinzi ko wenda mbasha gusubiza ibyo byose ni ukubikora kuri wa musore utarashaka utaragira amahitamo ariko niyo yaba yafite no gutwara abana aracyafite igihe ariko agambira ngo udashaka gusohoka mu bizi kuri icyo ngicyo gutegura uwo bazabana no kumuhitamo cyangwa kumuhindura nabyo niwowe ushobora kuvuga ati uwo nakunze cyo ndakivugaho kandi wenda ngo iciye akarongo njyewe ndagishyigikira cyane rwose gusa hari ukuntu urubyiruko rwa none rwita ibintu rutari ari mu rukundo n'umuntu bigasa nk'aho bakabana n'umugore n'umugabo aho baba babyishe bivuze nk'umukristo rwa none bivuze nk'umubyeyi fiyanse si umugabo wawe umusange ubuzima ngo umusange ngo ube umugabo n'umugore fiyansaje ni ubuzima bwo kwigana ushobora gukunda umuntu pe ariko mwegerana mwasabana mwaganira kuko asanga afite karakteri nyinshi utakwihanganira mwabana gutandukana urabye ko si umugabo wawe ni fiyanse wari wamukunze ariko kandi muri rwa rukundo basanze rufite imbogamizi zishobora gutuma mutabana ubundi bigari kimwe abantu bazavuga ngo uriya ngo ari kumwe na fiyanse ngo yaramuhemukiye ngo baramwanga ari impamvu uri umusore cyangwa umukobwa areba akabona yubatse kuri karate ku miterere ya wa muntu babubakanye akabona yazamugora mu rugo afite uburenganzira bwo kumurika kandi wa mutima w'urukundo ufite uracyakimuye ku wundi muntu gupfa kwa fiyansaye si kosa ariko kandi birasaba rero icyo nari mvuze urubyiruko kugerageza kumenya fiyanse ninde umugabo n'undi ntibahuze ibintu umuntu mwakundanye ariko si umugabo wawe ni fiyanse harazogera igihe aba umugabo ariko none ni fiyanse bivuga ngo igihe akiri fiyanse hari ibyo yemerewe bike mu buzima bwawe byose ni ibiganiro mu guhana inama guhana imirongo migari y'umuzima ariko aracyari kure muri abantu aracyari umuryango wawe aracyari mu wiwe icyo gihe rero birakorohera iyo ubonye ibitagenda byinshi kuri ibi ukaba wahitamo kubihagarika ugategereza ibindi kirashoboka cyane nabonye bitazakunda nabonye bigoye kubera imiterere yanjye iteye gutya iyawe nayo ari nini reka uzagire umugisha kuri umukobwa mwiza akundana n'umwirabura mwiza kandi muri bo tuzakunda mu buzima bwa kose kuko kubaka urugo si ikintu cyo gukinisha nicyo kibazo urubyiruko wagombye gutekereza si ikintu ukora kubera ko imyaka yageze si ikintu ukora kubera ko ababyeyi twakubwiye ngo washatse ni ikintu ukora
byibuze dikaba ujana kujyana byo ariko ukabuze ko giti cyanje nabikoze neza uko nabyifuza kandi ko cyangwa ari tuma giti cyaza marriage by objective na marriage by love urukundo kubera indiye n'urukundo kubera mbese kuba kuba kubera no kuba kuba kubera indiye kuba kuba kubera indiye kuba kuba kubera kintu nyibyo for example hari umuhungu si umutima ntabwo uvuga umutima utere wumva iyo wakoze umuntu nawe urukundo abantu bose barafite urwumva ariko hari undi duhuza intego turaganira duhuza intego ariko love yumva atari urabona ko urukundo ukunda inshuti umuntu uhuza intego umuntu wagura byose hari umuntu muhuza intego ariko hari undi ukunze ntimuhuze intego ntimuhuze intego pe sinzi nk'uko byumva noneho abo bantu iyo uwubakanye n'umuntu wakoze intego ariko atamukunze uwubakanye n'umuntu akunze aho mu by'ukuri batujya bahuza intego twakomeje tugeze kuri wa musore yamaze guhitamo
nk'umugabo cyangwa n'umugore urakoze cyane wari utanze urubyiruko rwa Britain hari abantu barakarapfuma akaza no gutekereza ibyo yakoze nyuma akigaya iyo bimeze bityo rero biroroshe wenda ufite umudamu urakara cyangwa ufite umugabo urakara buriya ibintu byinshi by'abashaka abantu kujya bashakanye iyo mwamaze kubana mwamuzira ubuzi ibintu runaka bituma umugabo wawe arakara cyangwa umugore warakara icyo gihe rero ubibwira muri ubimubwira mu nta bitabuta mu kinyarwanda cyumvikana ubimubwira muri mu gihe gituje kubikosora hari abantu kubera ko batuje gukosora kubonye ikosa ukamubwira ati byagenze gute kubera ko uwe ntacyo bajya bimutwara akaba yakosa hakaba n'abandi ushobora gukosora ikintu kikaba ariko uko ameze n'uko naho bikorewe ukabona n'umukosora kubera gutari arakutaza byinshi ukabyihorera ukaba wumuganiriza muri mwembi ukaba wumuganiriza mutari mu rugo kuyicyaka kubera ko wamaze kubona ko aho wenda ibyo gukubitaho kugira ngo bimaze gucika sinzi ko ari ahantu bakubita abagore cyangwa ari abagore bakubita abagabo ariko kandi burya abadamu nta nubwo gukubitwa nyirebo ni urundi rwego ariko kandi abadamu cyangwa ni kirema muntu bitinywa kubwirwa amagambo bikavuga bashaka bikabikoresha buriya ijambo ritoya kuwo mwashaka nubwira undi muntu ntiyumve ko nanamubwiye ariko iyo ibwirwa mwashaka arakomereka cyane iyo rero ari umuntu ufite iyo brutalite akaba yakora exercise akaba yakora iyo ubikora nabi ubwo rero iyo usanze umwe mu bashaka n'umwe ameze gutyo ni wowe utari brutal wowe ugerageza gutwara uwo mwashakanye kuri karakteri yawe nziza nimba hari icyo ushaka kumubwira ukamenya umwanya ukumubwira gishobora gutuma atagira ya reaction ituma akora ibintu sinzi ko ni ukuvuga ngo umuntu usanze hari n'abantu n'ibintu tutita umuntu uwo muri kamere yanjye we sivuga umuntu uvuga amagambo menshi uza kandi numva nashaka umugore n'igihe turi mu bandi bantu ariko ntabwo wambaye gukora komenti narangiza nashaka umugore ngasanga ni ko ameze kwa kundi ashaka icyo gihe rero tuzoza mucecekesha mu bantu ngo navuga mu bantu bati kicyakaraka icyo gihe ndamubwira ngo umugore ati ntukajya wishimira ngo tuvuga ngo ikintu cyose kivuze ngo ari gutera komenti turi mu bantu benshi si byiza biranje bivuze mu rukundo tuzaza n'icyo kubera ko ngo bikosoye n'ubwenge azagenda bikika ari uwo agere ku kahandi cyangwa ushobora gusanga ushatse umudamu utavuga pe cyangwa umusore yashatse umuntu wenda yasubiye washyize agaceceka icyo gihe zo kugenda ariko uzugerageze uvugisha amagambo iyo ucecetse biranje wenda n'abantu bayobora uzugerageze kumva izo ni ingeso zitari ibyaha ariko z'imiterere yabaye wari uzi ko uzanye umudamu kubera ko wowe mwaganiriye mu bukungu wakubwira ibintu byinshi akishima agaseka wamugeza mu rugo abantu bajya binjira babashyize babasubiye ukabona avuga ukabona aracyashyize icyo gihe rero tuzajya tumubwira imbere yabyo ko utavugisha abashyize wa mudamu wajya uvuga ariko oya uzabimuganiriza mu rwego nyamara uzugerageze nubwo udakunze kuvuga cyane ko dufite abashyitsi dufite abantu uzugerageza ubereke ibyishimo ugerageze uvuge babone ko wabitaye babone ko wabishimye ubu none ni ibintu bagenda bakosora bamaze kubana ariko kandi ntutege nka abasore n'abakobwa bazatwuke dutegereze ngo uzashaka umuntu ngo usange ari marayika ngo usange mbese uko icyo washakaga aracyujuje mbese ikintu washakaga ni parufe yabaga abaye yesu yabaye imana uzashaka umunyantege nke umufasha muri za ntege nke ze ari ukuva kuba waramukunze hari icyo abantu bakunda hari icyo abantu ndi kirumara kirakomeretsa
wenda ya wari ya wari kiganiro cyabamaze kubana ikimara kugukomeza hari gihe abantu babana bakundana none bamara bakananirwa njyewe nkananirwa kwihangana intengeza nawe ukananirwa kwihanganira izanjye hakabura umuntu ushobora kwita ngo usede kujya abantu ntibihanganira bingana hari igihe madamu ashobora kubona ukuntu akamuruha intege nke mfite zikamuremerera twabiganira akabona simbazi zikosora uko abyifuza agakora ama reaction mabi agira ngo azikosore za reaction zikankomeretsa mba asuzuguye ibyabaye ngo bavuga ngo abatiri mu ndara asuzugura ahubwo yari abantu umugabo nta nkunda atemeza abagore umugabo na we ugita abantu utankunda kandi kuko kujya abashakanye bafite ututu cyangwa ututu umuntu bantu utankunda ndabibona ndabizi icyo gihe rero nirinda gukomeretsa kwa urukundo rwa komeretsa bimugwamo gukomeza gukunda ntibigaragaza bigaragara mu mutima bigaragara mu ikigero cy'ibyishimo umugabo yagira ku mugore cyangwa umugore yagiraga uwo babana ni ukuvuga ngo mugomba iyo abantu bamaze kubana mugomba kugerageza cya mbere kumenya umuhungu ukamenya intege z'umugore wawe akunda iki yaba iki kugira ngo utazamukomeretsa wa mukobwa ukamenya ngo namaze kubana n'umukandida nakunze iki kintu aracyanga cyane iki agikunda cyane ukamushyigikira mu cyo akunda ariko na cya kindi yanga cyane kitari icyaha ari kumugarura kubyumva kandi ubona atabyumva cyane ntacyo bitwaye ukakimubahiramo kuko urukundo rwamaze gukomereka buriya uzi ko buriya hari n'abantu bajya batandukana divorce ariko bagakunda bakakubwira ati ndamukunda kandi umukobwa nzakunda sinzagashaka ariko barankomerekeje rero ubuzima bwo kwirinda gukomeretsa urukundo bugomba kuba hagati y'abantu bamaze kuba ukabivuga nawe cyane ukabyina kugira ngo utaza abasenga kikagira ingaruka mbi sinabana nawe kuko aba yanga guhora atonekara ubwo urukundo rwamaze gukomereka iyo ubana n'umuntu wakomerekeje mu rukundo kandi urabona ko ahora gutoneka wirinda gutonekara akaba hari ariko mu rukundo tuba rwarashize kumpande zo gutya kivugwa kiuke cyabaye gifite ni ukwitabwaho umugore akenera kuva ku mugabo kwitabwaho abagore benshi icyo kimba benshi nanjye ntabwo umugore ubizi noneho undi mugore ariko nawe urabona ko umugabo ku rundi ruhande gusa abagore benshi nita kuri bande yanjye ntashobora gufata ukuboko kwanjye n'umugongo tugenda mfashe bikamukomeretsa ibyo bintu bifata gutya urakoze cyane keya ni nziza cyane ko iva ku rukundo kubera ko navuze urukundo cyane ariko kandi keya mu mafamiye cyangwa mu ngo zitisa cy'abantu baza bitira keya ni ngombwa gusa ubu ntabwo ubwo bwo bwatanze hari umudamu udashobora no kwemera ko baserebetinga aniveriseri y'amavuko cyane kuko nta n'umuntu utegura ni ukuvuga ngo umuntu umugabo agomba kumenya ikiza gishimisha umugore akabeshya umugore ubundi ni uke n'umugore wenda kubera ko wabuze umugore ko n'abagabo barayikeneye n'umugore agomba kumenya ikintu gishimisha umugabo azi kurusha ibindi ubundi ni uke keya si ibivugwa kuri social media keya n'ibyishimo n'ibyishimo by'umuntu nk'uko mvuga ngo
hari umudamu ushobora kuba wenda niba afite abashyitsi bakorana cyangwa bigane cyangwa bo muri famiye cyangwa inshuti ze akaba mu buzima bwe adashimishwa no kwakira abashyitsi neza umugabo akaba abizite ubwo madamu ambwiye ko afite abashyitsi tuzakora ibishoboka byose tubake nibwo iyo mbimukoreye nibwo nzanumva mbona yishimye icyo kimubwira nari ntanze icyo uzakitwara uzakitwara iminsi undi wenda kundakunda fete ndetse uzabana ndetse ari umugabo ndetse ari yiwe nicyo kiza kimunezeza cyane undi hari abantu bagiye gutera itandukanye undi akunda gufasha abantu iyo baguwe neza mu rugo iyo umeze neza ariko nta kintu aherutse gukora undi muntu ugombwe cyangwa urwaye cyangwa urwaye nimba umudamu wanjye ameze uko kamufasha muri cya kintu akunda kakimushyigikiramo ntabwo mbese ngo abangaba kaba umuntu umusapotinga kuri cya kintu akunda mba muhaye keya iruta izindi zose nubwo hanze cyangwa ibyo bitagaragara ko nimuha utayimuha cyane ariko urabizi ko nacyo gihe yishimye nacyo gihe yishimye ariko uwo ntuwitanga ubuzima bwo ubwo bw'amafaranga n'ubwo yaba atabuze ubuzima bwo ajya yumva
amafaranga yabonetse agasukundi, nimba yabuze agasukundi, nimba ari hagati agasukundi, ntabwo iri shusho. Experience y'amasomo menshi umuntu agenda kuba mu buzima adakuyemo icyiciro cyo kubanza, ukaba wowe ugakora ibyo wowe, ukaba wowe kuko uri njyewe, uri wowe, undi ni we. Abanyarwanda cyangwa ingendo yindi, nawe ubuzima bwo kwenda kugufata amasomo menshi ariko mu buzima iyo umuntu yahisemo kuba we ubuzima bwo Jangan lupa untuk berlangganan, untuk berlangganan, untuk berlangganan, untuk berlangganan.